Iyo ugeze mu mirima yabo bagize aya matsinda ubona imirima yabo isa n'idahinze ahubwo wagira ngo ni mu kibuga. Nyamara ubutaka bwabo ngo ntibigera babukubitamo isuka nk'uko mu buhinzi busanzwe bikorwa, ahubwo bo baraharura bagakuraho ibyatsi bakabishyira iruhande, bagacukura umwobo aho bifuza gutera imbuto iyo ari yose, bagashyiramo ifumbire nyuma bagasasira. Kubera gusasira nta byatsi bihamera ku buryo nanone batajya bagira umwanya wo kubagara. Muri uyu murima w'ibirayi abagize iri tsinda barishimira ibirayi barimo kubona bejeje ku buso buto cyane, nyamara abaturanyi babo bararumbije kubera izuba. Ikinyiranyo ibi ngibi bifite umusaruro kuko ibindi byumanye n'inuza n'ururabyo nta n'ikirayi na kimwe kigeze kinabaho, ariko urareba ibi ngibi biriho. Ibi byo byareze ukurikije n'ibyo nabonye abandi bakuye. Ibi ngibi byo biratandukanye cyane. Ibindi hari ibyo usanga barakuye turayitunga na gucya, ikirayi cyose ugasanga hariho nk'utungutu gusa. None iki ngiki urabona ko kiriho ibirayi byo byaragerageje. Uburyo bushya ngo bufasha kuraza ubutaka ku buryo ubutaka budasaza, ubutaka ntibugenda mu isuri ndetse nta nubwo bugunduka nk'uko abahinzi bagiye babisobanura. Mukabarisa Odette ni umufashamyumvire mu mushinga TLC ushinzwe gukurikirana iki gikorwa. Reka turebe. Abaturage bibazaga niba umuntu aharuye hari ikintu cyava ku birayi, ku gihingwa cy'ibirayi, ariko murabyibonera rwose ko ibi birayi ari ibirayi bishimishije. Ubwo ikiro kimwe kiva cyangwa se kinarenga kiva ku mugozi umwe w'ikirayi, murabibona yuko rwose ubu buhinzi bungabunga ubutaka butanga umusaruro mu buryo bushimishije. Ngo nubwo nabo batangiye batabyumva neza, hari abaturanyi babo babasekaga ubwo babonaga barimo guharura, nyamara bo batabira, ariko ubu nabo barifuza kubigana. Gusa ikibazo ni ikisaso. Umuyobozi mu karere ka Gicumbi ushinzwe ubuhinzi Yves Theonest Murindangabo avuga ko biteguye kwirakwiza ubu buryo. Ukabona rero ni uburyo buzadufasha. Urebye iyi ni sezo ya mbere, ni igihembwe cy'ihinga cya mbere buriya buhinzi butangiye. Turacyari muri ese, ariko uko twabibonye no mu murima nk'uko mwabibonye, urabona ari uburyo butanga icyizere ku buryo mu bihe biri imbere tuzagenda tubunoza tukabasha no kubwagura. Uburyo bushya bwo guhinga baharura hejuru bagasasira imyaka burimo kugezwa ku baturage n'umushinga TLC, ku buryo babakodesheje imirima shuri mu gihe cy'imyaka itatu bagaha abaturage imbuto n'ifumbire. Ibyo barabyigisha bagamije gusubiza ikibazo cy'ubutaka bwatangiye gusaza, ikibazo cy'izuba riva cyane, ndetse no kugabanya umwanya munini umuhinzi yamaraga mu murima. Kwizera Bosco, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Gicumbi.